ngo papa kiriya gikobwa cye bagiye bikamuvanga umupango aragiye ariko imyenda ye yasize ndabona ihari gende musake mara kumusaka burana ntago naburemo n'umusini cyangwa senyisi ariko se ko kanjye kugira urugi ngashyiraho urugisha none usigaye usakaswa se mwa gasaka noza gasanga nyoko naso ariko abana b'iyi minsi musigaye muteye nabi none usigaye usaka papa se mwa musaka ngaye gakorwa minda n'umugongo gaha gakorwa amaso gakorwa minda aravuna umuheto aya mafaranga arimo kariya ka Musanze kanjye kadunda ubwonko mu majura ujipo kuko mbona wowe muri saka kateye gato musigaye musaka abasona banyoko ariko mbega urwego ahantu rugeze musaka se n'isoni cyangwa n'inyoko nenuka ese ubundi musaka abasona banyoko ibyo nibyo aragasaka sona twijyanire aji wawa tujyane wakiri tugenda ubwaraye benzi hajya muri karitsiye duturanye baza umusingiye kukabagurira noneho kameze neza mbese numva uvuga ko ukumbuye akabenzi ariko ngiye kukakugura n'impamvu ya Mungu karitsiye yose turahita tuyihumuza neza cyane imbere cyane abaturanyi bahita bahiye koko kwa kana hadashya ase ubu ni bimeze gute se ko tutari kujya ariko papa karame mbona nanza bafite nta n'agafuko bungu b'amafaranga niyo yasize mu rugora naringiye guteka umutwe ahubwo mwana wawe hano igitobo nari mfite twarangiye guteka Yesu we umva umubyeyi rero habera umubyeyi kugira ngo umwana warigesha se papa ntibari kugukubitira muri botike bitwaye iki bakankubita ariko karya aricyo bitwaye ubu se nk'ubuze papa nturi kumva akasha ntago inkoni zanyica mwana ntago tujye kureba amafaranga aho wayibagiye wamugana ni mu rugo hari ahandi se reka dusubire inyuma ariko ubona kiriya gisaza cyawe ubundi urabona ntabwo kiba cyahazura urumogi papa ahubwo uzi yuko ejo bundi nigeze gusanga ari ahantu mu nguni ari kunywa urumogi ariko nawe uranyubahutse abana b'iki ngo papa nta soni ugira kunyitasha urabona ndisha cyangwa ndi papa wawe jaga no mu rugo nahayobewe oya papa ni hano hepfo gato tumanura bucyakeye nk'umuntu w'umusaza amaze kwisazira wakana we erega papa hano haramenyerera wenda ariko se ako cya gihugu cya gisigaye mbona kizankubita kizagukubita naye mbabona cyane ariko nakubuje kunyitasha akuye umukobwa ubwo hari unyitasha ariko abana b'iki ako ntibakiziye koko kaga kote kanyeze niko wachi poryo ariko wa mwana ubu umusaza wanaguya ibya kote ryanye ko nari kuribona hangaha wabona yari cyane ubona ngo yagiye kugura muri umogi buriyo ariwa data warya kote ndaribonye ndagasumba ko ndesha umwami kazamanuka igorogota yagera ko tagasaga abakobwa beza gusa amafaranga yanjye ubona waribura ashobora kuba arimo sakara ndebera ko yabo aya mayi imifuka ibamwe imbere Yesu we nta mafaranga ariko akiki cyana koko ni gisambo ko ariko wacana we koko nzakugenze gute koko wacana Deberto ikoti he hari mu ikoti amafaranga yose ari mu guse amafaranga turayakura How we have this ndi kwandika tujya kuri botike ntabwo mwabura asiyewe ntabwo mwabura none kurwanya bicaye abahize yababuze atwica twaramwe karongorwa n'iminsi His son is Lord. bawazaga Hey! muri
karitsiye ubundi niwe ugenzura inzigo z'abantu. Genda abana b'ino minsi mwarananiranye. Aha mbega abana viziyo y'ino minsi ngo koko rwose nkuko bavuze iyi ni viziyo ya nyayo. Aha reba abana bataruzuza na 18 batangiye kwiyahuza ibiyobyabwenge. Leta barayihombya amapingu ya buri munsi. Aha kamigende.